Nitwa Paul Rutikanga mu izina rya ekipe ngari mfashije gutegura aya makuru ndetse no kuba tugiye kubagezaho reka twongere tubahe ikaze tuyahere muri village urugwiro aho president wa Repubulika Paul Kagame ayoboye inama y'abaministri isuzumirwamo ingingo zitandukanye harimo n'ingamba zo gukomeza guhangana n'icyorezo cya COVID-19 ni inama iba hubahirizwa amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo nko guhana intera ndetse no kwambara neza agapfukamunwa kubijyanye n'iki cyorezo inama iteranye mu gihe imibare y'ubwandu ikomeza kwiyongera cyane cyane mu turere ndetse tw'intara y'amajyepfo nko mu turere twa Ruhango Nyanza Huye Gisagara Nyaruguru na Nyamagabe ingendo zirabujwe guhera saa moya z'ijoro kugeza saa kumi za mu gitondo kuri ibi kandi imirenge ya Ruhashya Rwaniro muri Huye ya Gikonko Kansi na Mamba muri Gisagara ndetse no Ruramba muri Nyaruguru yose iri muri gahunda ya guma mu rugo y'ibyumweru bitatu guhera tariki 7 z'uku kwezi kwa kane inama y'abaminisitiri heruka ikaba yarabaye ku itariki ya 15 z'ukwezi gushize kwa gatatu duhindure ingingo tubabwire ko abantu bagera kuri 66 batawe muri yombi mu cyumweru cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rukaruvuga ko bakurikiranyweho ibyaha by'igenga bitekerezo ya genocide gupfobya ndetse no guhakana genocide yakorewe abatutsi nko tubigirwa na Jean Paul Turatsinze ibyaha byagaragaye byiganjemo gukoresha imvugo zisesereza abarokotse genocide yakorewe abatutsi kubangiriza imitungo ibikorwa n'amagambo agoreka amateka ya genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 mu gitondo cyo kuwa mbere hasigaye umunsi umwe ngo hatangire icyumweru cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi ku nshuro ya 27 Mukamurenzi Hilari n'umugabo we Andres Bomana barokotse genocide yakorewe abatutsi batuye mu karere ka Muhanga mu murenge wa Nyamabuye abantu bataramenyekana bagiye mu murima wabo batema insina ndetse bangiza n'ibishyimbo byari bihinzwemo uyu muryango ubabazwa no kuba hari abagifite ingengabitekerezo ya genocide yakorewe abatutsi mu gitondo igihe cya saa moya niho twabimenye ubwo umugabo yari arimo gutindurira inka niho umwana yaje aramubwira ati zira ntsina niwe wazitemye undi ati siziye ati zira zo hepfo ati reka da tugende ugiye kureba uko zimeze ubwo yaraje nyine asanga zose zararitse hasi n'amakoma yabyo byabaye nko guhungabana mu cyumweru cy'icyunamo kandi mu karere ka Nyarugenge hagaragaye ibirego 12 by'abakekwaho gupfobya no guhakana genocide yakorewe abatutsi harimo n'umuturage wacanye umuriro mu muhanda avuga ko arimo kwibuka abahutu abarokotse genocide yakorewe abatutsi n'umuryango nyarwanda muri rusange baramagana abakimakaje ingengabitekerezo ya genocide birengagije ingaruka yagize ku gihugu iyo ufite ingengabitekerezo bigaragara ko utagira ubwenge iyo ugira urwangano rwinshi iyo ugira umujinya mwinshi iyo ufite ubugome bwinshi ibyo bintu byica ubwenge bariya abantu rero bagira ngo n'ibyo bakora ni ibintu bibafasha nta bugome bwafashije nyirabwo nta rwangano rwafashije nyirabwo aho rukujyana n'ahantu habi kugukora amafuti akaza kugira nabi iyo umuntu yatannye aba yatannye ahubwo ababwira nibo tugerageza kugarura tukababwira tuturiya muntu arababeshye ntabwo ari by'ibyavuga dore uko ibintu byagenze ni gutya ni gutya ariko we urabona umuntu ufite imyaka 50 kujya kumubwira ngo ibyo uvuga hari byo barikize mu mutwe utakuramo gusa ikiza nuko nawe bajya kumugororera handi ariko basigaye akaba ariho twigisha umuyobozi ishingwa bikorwa akarere ka Nyarugenge Emingabo Nziza avuga ko abakekwaho ibi byaha bose bashyikirijwe ubutabera harimo nk'igikorwa kimwe aho umwe yahagurutse acana mu muhanda aravuga ngo nawe aribuka aribuka be abahutu ubwo ngo bazize genocide hanyuma icyo ni igikorwa cyagaragaye acana umuriro mu muhanda uwo nguwo yarafashwe arakurikiranwa icya kabiri ibindi ni amagambo avuga ngo igihe cyo ku ngo igihe cyo kwibuka ngo abapfu banyu kirageze ngo mushyireho amaradiyo avuga ibijyanye n'abapfu banyu abapfu banyu rero murabyumva icyo bishatse kuvuga ntabwo yari arimo aha agaciro bazize genocide yakorewe abatutsi ndetse nta nubwo yumva yuko bimureba urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rugaragaza ko muri iki gihe cy'icyumweru rwakiri ibirego 87 ariko ibifitanye isano n'ingengabitekerezo ya genocide n'ibisa nkayo ni 83 umuvugizi w'umusigire wa RIB Dr Thierry Murangira avuga ko ugereranyije n'umwaka ushize mu cyumweru nk'iki ibi byaha byagabanutse ariko ababifatirwamo batazihanganirwa
Muri 2017 zari byari birego 114, 2018 biragabanuka biba 72, 2019 zirongera zirazamuka biba 80, 2020 kese nabwo ibirego birazamuka biba 91, uyu mwaka rero 2021 ni 83, urumva ko bigabanuka. Iyo ugerageje ibirego byakiriwe ibirego ribu yakiriye 87 muri cya gihe tariki 7 kugera tariki 13, noneho kese zose izo izakozweho isuzuma izakozweho ubugenzacyaha tugasanga zifite aho zihuriye n'ingengabitekerezo ya genocide 83. Ni ibyaha bishingiye ku magambo akenshi. Gusa ariko hari n'iyo mibare y'abo bantu nabo usanga bagifite ya ngengabitekerezo, usanga bahohotera bacitse ku icumu nta kintu bishingiyeho. Uwaba ari we wese nubwo haba ari umusigaye n'icyaba cyabitera cyose, mu by'ukuri ntabwo bikwiriye byagombye kuranduka. Kuri ubu abakurikiranweho ibyaha mu nzego z'ubutabera ni 66, bakaba barabikoreye abaturage 60 barokotse genocide yakorewe Abatutsi. Jean Paul Turatsinze, Televiziyo Rwanda, I Kigali. Amakuru ya Televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira. Mu mwaka umwe gusa ushize inkiko zikoresha ikoranabuhanga mu iburanisha, urwego ruratangaza ko rumaze kuburanisha imanza zigera ku 56,841. Muri ubu buryo ngo nubwo hagaragayemo imbogamizi zirimo ibikorwa remezo by'ikoranabuhanga. Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere mu mwaka wa 2016 nibwo urwego rw'ubutabera rwatangiye gukoresha ikoranabuhanga, aho ibirego bitangwa hifashishijwe uburyo bwiswe Integrated Electronic Case Management System, ndetse ugakurikirana aho bigeze n'ubundi ku ikoranabuhanga. Mu kwezi kwa kane umwaka ushize nibwo inkiko zatangiye gukoresha ikoranabuhanga mu iburanisha. Ikoranabuhanga muri uru rwego rishimwa na bamwe mu baturage, nubwo hari abagaragaza ko hakirimo imbogamizi. Abantu benshi ntabwo tugira smartphone, niyo nayifite barayitwaye. Ntabwo rero cyo gutekereza ku rubanza ruba gutyo birashoboka, kuko n'ikoranabuhanga ariko ubu tuvugana nta telefone ya smart mfite ku buryo nabikurikirana. Nanone habayeho wenda natwe ko dufite amashuri makeya turi nko mu rugo, hakaba hari uwabidukurikiranira, natwe byaba byiza kubera ko amatike gutega umuntu yavuye naho yavuye abari amatike menshi, ndumva byaba byiza rwose, byaba ari ikoranabuhanga ryiza. Abavoka bavuga ko banejejwe n'uko iki cyorezo kitahagaritse burundu serivisi z'iburanisha. Gusa urwego ruracyabona imbogamizi zikomeye mu ikoreshwa ry'ikoranabuhanga mu iburanisha, cyane cyane mu bikorwa remezo. Ikoranabuhanga rigendana n'imbogamizi. Imbogamizi ni uko hari igihe usanga internet itariho mu rukiko, ugasanga niba wowe uyifite mugenzi wawe wari urimo aburana bigeze hagati iracitse, ni ukuvuga ngo warasubika urubanza iyo bitagarutse vuba. Abakiriya nabo ni ukwigisha. Umukiriya yumva ko umwunganizi we ahari ari uko yambaye ikanzu imujyana mu rukiko, yavuze igihe kirekire mu rukiko, hanyuma akaba amuri iruhande amukoraho, basohoka akamubwira ati tuganire tuvugane kuri ibi wavuze iyi ngingo, iyi wenda wayibagiwe kuki wayiretse. Ibyo ni ibintu iyo waburaniye mu biro byawe, iyo waburanye umukiriya atari hafi atabona ibirimo gukorwa cyangwa bibona nk'ubirebera kuri televiziyo, bimera nk'ibimugoye kumva ko ubutabera bwatanzwe. Kugeza ubu hifashishijwe ikoranabuhanga mu iburanisha hakoreshwa uburyo bwa Skype na video conference, ndetse n'impapuro zijyanye n'urubanza zikohererezwa ababuranyi hifashishijwe ikoranabuhanga. Umuvugizi w'inkiko mu Rwanda avuga ko amasomo yavuye mu ikoreshwa ry'ikoranabuhanga mu mwaka umwe ushize byerekanye ko no mu bihe bitari by'icyorezo ryakoreshwa hakagenda hanozwa ibitaragenda neza, cyane cyane mu bikorwa remezo hagamijwe gutanga serivisi nziza ku bagana inkiko. Ikoranabuhanga mu gukore mu kazi k'inkiko ritazasubira inyuma, izakomeza rikoreshwe, ahubwo hongeremo wenda n'ibitaragendaga neza kugira ngo binozwe muri rusange. Nkuko nabwiye imbogamizi tugenda duhura nazo zirimo ibikoresho bikeya, zirimo wenda murandasi igenda gahoro, wenda bigenda binozwa kugira ngo bifashe mu kwihutisha akazi no kunoza akazi muri rusange, kugira ngo dutange ubutabera bwihuse kandi bunoze bushimisha buri wese ari umunyarwanda n'umunyamahanga muri rusange. Kuva mu kwezi kwa kane mu mwaka wa 2020 kugeza mu kwa gatatu mu mwaka wa 2021,
ibirego 87,687 byaregewe inkiko hifashishijwe ikoranabuhanga mu gihe haciwe imanza nshinjabyaha 35,506 ndetse n'imanza mbonezamubano 21,735 zose hifashishijwe ikoranabuhanga. Fisto Felix Abineza, Ikigali. Guverinoma y'u Rwanda binyuze mu kigo cy'igihugu gishinzwe gutanga amasoko ya leta RPPA igiye kwakira ihuriro rya 13 rihuriza hamwe abarebwa n'ibijyanye n'imitangire y'amasoko ya leta mu bihugu bigize umuryango wa Afrika Iburasirazuba. U Rwanda rwa rugiye kwakira ihuriro ku nshuro ya gatatu. Hano muri studio turi kumwe n'umuyobozi mukuru wa RPPA Uwingeneye Joyeuse, tubahaye ikaze muri studio za Televiziyo Rwanda. Murakoze kutwakira po. Yego. Mwatangira mudusobanurira ingingo zitandukanye zizavugirwa muri iri huriro ariko n'impamvu u Rwanda rugiye kuryakira kuri inshuro. Murakoze cyane. Ngira ngo ntangire wenda kuri iri huriro. Ubundi nk'uko mwarimu bivuze, ibihugu bigize umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba byakira ino nama cyangwa iri huriro buri mwaka, aho buri gihugu kigira igihe cyo kuyakira. Tugiye kuyakira ku nshuro ya gatatu. Bwa mbere twayakiriye mu 2011, noneho twongeye kuyakira muri 2016, ubu ni ku nshuro ya gatatu. Ikiba kigamijwe rero ni ukurebera hamwe uburyo twakwigira hamwe ibibazo bigaragara mu mitangire y'amasoko ya leta, kuko abagize ibigo bishinzwe imitangire y'amasoko ya leta mu bihugu byacu urebye nibo baba banashinzwe no gushyira hamwe ingamba, uburyo amategeko yanozwa, ese nirihe shoramari rishobora gukorwa mu rwego rwo gufasha ibihugu byacu, cyane ko buriya iyo turebye ku bijyanye n'imitangire y'amasoko ya leta, amahema shingiro abareba cyane cyane nagamije nko kurwanya ruswa muri rusange, harimo kwimakaza umuco w'ipiganwa, gushyira gukoresha uburyo buboneye mu gutanga amasoko, kuzigamira leta. Iyo urebye rero iyi nama iragamije cyane cyane kuza kureba ko twahuye n'icyorezo cya COVID, aho ububona yuko ayo mahama kenshi buriya ni nk'aho aba yabangamiwe, kuko uburyo busanzwe bukoresha ubwiyo tuvuze ngo dukore mu buryo buboneye, duha amahirwe abantu ku buryo bungana, biba bivuze yuko isoko turi bube turishyire ahagaragara abantu bakaripiganira, ndetse bitwara n'igihe ugereranyije n'ibihe bya COVID, aho ingamba haba hasabwa yuko ibintu bimwe bikorwa mu buryo bwihuse. Iyi nama rero izaba irebera hamwe ese ni gute amategeko yanozwa, ese ni cy'amategeko yafashije mu gihe twari turi muri COVID kugira ngo ibihugu bitange ibisubizo byihuse, ariko na ya mahame shingiro ye kubangamirwa. Urebye nicyo tuzaba tureba kugira ngo tubashe gukora ubusesenguzi n'uburyo twazafasha ndetse n'amasomo twigiyemo kugira ngo turusheho kunoza amategeko. Unagikomoje kijyanye na COVID-19 yatumye ibintu byinshi bisigaye biba mu buryo budasanzwe. Iyi nama yo izaba mu buhe buryo? Kugira ngo twirinde gukwirakwiza COVID, hari abantu bazajya kuri Kigali Convention Center bazaba bahari, ariko n'ubundi habaho guharanira yuko amabwiriza yashyizweho yubahirizwa yo kwirinda COVID, ariko noneho umubare munini uzaba uri gukurikirana inama mu buryo bw'ikoranabuhanga. Hari icyo mubona u Rwanda cy'umwihariko u Rwanda ruzungukira muri iri huriro? U Rwanda ruzungukiramo byinshi ndetse n'ibindi bihugu bizaba byayijemo byo muri Afurika y'Iburasirazuba, kuko nk'uko nari mbivuze COVID twese yaradutunguye ku buryo nkeka yuko sinahamya yuko ukurikije ibibazo twagiye duhuriramo nabyo hari igihugu cyari cyiteze yuko ibintu nk'ibyo byaba, cyane aho abantu bageze bakanafungiranwa mu rugo. Nkatwe rero tuba dukurikirana amasoko, navuga yuko nk'abatari barakoze investment cyangwa se gushora imari mu buryo bw'ikoranabuhanga, nk'uko dufite umucyo systeme dureberamo ibitangwa ry'amasoko n'uburyo bigenda, nkeka ko byo byari ikibazo gikomeye, kuko no kugira ngo ufate ingamba n'uburyo ugira inama leta ibyakosorwa ndetse n'uburyo wunganira abari gutanga amasoko n'abayapiganira, mu by'ukuri ntabwo ari ikintu cyari cyoroshye cyaradutunguye. Tuzigira hamwe rero cyangwa tuzungukiramo n'ubuhe buryo bwiza twanoza uburyo ducunga cyangwa se dufasha leta
mu gukurikirana imitangire y'amasoko ya leta. Dusoza ihuriro rigiye guterana u Rwanda ruhagaze ariko ndavuga by'umwihariko uru rwego rushinzwe iby'imitangire y'amasoko ya leta RPPA intambwe mwishimira wenda mu magambo make cyane amasegonda dusigaranye. Mu byukuri aho duhagaze ubu ngubu navuga yuko atari habi tumaze gutera intambwe nagiranyije n'ibindi bihugu kuko mu bushize twigaga uburyo amategeko yanozwa n'uburyo twakora ishoramari mu ikoranabuhanga yurebye umucyo system yacu dukoresha imaze gutera imbere ndetse hari u Rwanda ku rwego mpuzamahanga tugereranywa nk'ibihugu bikomeye byamaze gutera imbere mu mitangire y'amasoko ya leta ku buryo na banki y'isi yatugaragaje nk'abantu rwose bateye imbere nubwo tutakwirara ariko mu by'ukuri yaba ari twebwe na bagenzi bacu duharanira yuko twakomeza kubishyiramo imbaraga ndetse nkaba n'abashimira n'abandi bose bazitabira kuko turateganya kungukira byinshi muri ino nama dufatanije n'abandi bateye imbere ndetse n'abafite impuguke mu mitangire y'amasoko ya leta. Birumvikana turabashimiye. Murakoze cyane. Bamushimiye cyane ni umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe gutanga amasoko ya leta RPPA wingeneye Joyeuse wadusobanura kubigira ihuriro rizaterana ku munsi w'ejo rikazamara iminsi ibiri ribera hano mu Rwanda. Duhindura ingingo tubabwire ko ibitaro bishya bya Gatonde byubatswe mu murenge wa Mugunga hani mu karere ka Gakenke byatangiye kwakira abarwayi babigana. Aba ba mbere bakiriwe kuri bitaro bishimiye serivisi nziza bahawe no kuba baruhutse ingendo ndende zijya kwivuza hitwa Nemba. Ari Muhirwa Ndikumana Joseph wadufite inkuru irambuye. Nirere Specials na Manishimwe Marie Claire na abaturage muri Gakenke bivurije ku bitaro bya Gatonde ari abambere. Bavuga ko ibitaro ari igisubizo kuko ubusanzwe bagorwaga no kujya mu bitaro bya Nemba na Shyira bisa n'ibiri bugufi yabo. Nemba baje ariko ni kure cyane no gutereza imodoka. Kiteze ko uyu murwayi yarembye cyane bamujyanaga kurishyiraho kuko akaba yarembera no mu nzira cyane akaba yahura n'ibibazo ariko twashimye yuko habaye hafi hatwegereye cyane batwoherezaga kurishyira yego naho twari twarahashimye kuba ko twajaga inemba mbere ariko ubu rwose batuvunya amaguru byabaye byiza cyane. Abaturage bahawe ibi bitaro basanga uburyo bwiza bwo kwibyaza umusaruro ari ukwitabira ubwisungane mu kwivuza kurirwo rufunguzo rwo kugera kuri serivisi nyinshi bitabagoye kandi birinda no kuba hari igihe banarembera mu rugo. Tuzavurirwa hafi twarabyishimiye cyane ubwo umubyeyi wacu Paul Kagame yarakoze cyane tujya dutanga mituweli mbere y'igihe tukajya kwivuza tutananiwe bakatuvura neza ntibatwake n'amafaranga bitewe n'uko twatanze mituweli. Umuyobozi w'ibitaro bya Gatonde Dr. Dukundane Diodone avuga ko ibi bitaro bifite ubushobozi bwo gutanga ubuvuzi bwose busanzwe buboneka mu bitaro by'akarere kandi abaganga biteguye kwakira neza abagana. Niba ngo package yose ihabwa ibitaro by'akarere turayifite. Bivuga ko serezo kubaga nk'abadamu bari kubyara tuzatuzikora n'ubundi n'andi ma operation bitamaye na sajarize tuzatuzikora kuri ibi bitaro bya Gatonde. Icyo nabwira abaturage bo mu batuye muri kano gace nuko ibitaro nyakwa president Republika yabahaye cyafunguye imiryango batugana tugaba serivisi kuko turare turabategereje. Guverineri w'intara y'Amajyaruguru Nyirarugero Dansir witabiriye kureba uko ku munsi wabo wa mbere uko ibitaro bitanga serivisi yasabye abaganga kwita ko bavura ndetse yibutsa abaturage ko kugira ibitaro nk'ibyo iwabo ari amahirwe akomeye. Icyo twasaba abaturage baturi ahangaha ni uko babyaza umusaruro ibitaro nk'ibi ngibi ni ibitaro bigezweho ni ibitaro bizabafasha muri kimwe cyose twabasaba ko babyitabira ntagire umurwayi wongera kurembera mu rugo cyangwa agiye kwivuza muri magendo kandi hari bitaro umukuru w'igihugu yaduhaye bitanga serivisi zose umurwayi yakenera. Ku bari rw'abaganga icyo twabasabye ni ugutanga serivisi nziza umurwayi akakirwa ku gihe akavurirwa ku gihe ku buryo umurwayi yishimira serivisi ahawe. Ibitaro bya Gatonde byuzuye mu mwaka wa 2020 bikaba bifite ubushobozi bwo kwakira abarwayi bacumbikiwe 60. Ibigo nderabuzima bitandatu biganwa n'abagera mu 185 nibo biteganyijwe ko bazajya bashakira ubuvuzi bwisumbuye ku bitaro bya Gatonde. Ni ibitaro byuzuye bitwaye asaga miliyari 2 na miliyoni 800 z'amafaranga y'u Rwanda. Ari Muhirwa, Televiziyo y'u Rwanda, i Gatonde mu karere ka Gakenke.
Amakuru ya televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira tukaba tuyakomereje kuri Kanamugire Mimi Olive uyu yarokotse genocide yakorewe abatutsi aravuga ko afite icyizere cy'ubuzima nyuma yo kubonana n'umuryango we hashize imyaka igera kuri 25 genocide yakorewe abatutsi baye ababyeyi be bashima itangazamakuru ryabaye umuyoboro wo kubona umwana wabo bahoraga bibuka Dorothy Mbabazi na Eugene Ndayisaba badufitiye inkuru irambuye Mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi Kanamugire Mimi Olive yari afite imyaka ine ari nabwo yatandukanye n'umuvandimwe we bari bahunganye nyuma yaje kujyanwa mu kigo cy'imfubyi ahakurwa n'undi mubyeyi wamujyanye kumurera bitewe n'uko Jenoside yabaye ari umwana yabayeho ataza hakomoka ni ibintu ngo byamugizeho ingaruka zirimo gucikiza amashuri n'ibindi nicyo kintu cyambabazaga mu buzima kubaho ntazi iwacu cyangwa aho mvuka ndetse naho nkomoka icyo kintu cyarambabazaga cyane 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 nk'iyo nahuraga n'umuntu akambaza ngo iwanyu nihe kuba wahura n'abantu wabona Musa ukavuga utahari wenda n'uwi wacu nkumva namukurikirana nkamubaza iwanyu nihe ese nta muntu mwabuze kugira ngo numve niba yaba ari nge ntabwo amashuri nayakomeje naje kuyahagarika ariko yahagaze ndi mu wa kane secondaire i Burundi nyuma y'icyo gihe nkomeza kushakisha ubuzima birangira nanabyaye umwana ariko Imana ikomeza kubana nanjye nubwo nabyaye nubwo byari bimeze gutyo umwana wanjye yabayeho haba muzima ku buryo nubwo naje kubona umuryango umwana wanjye deja afite imyaka irindwi nyuma yo gutandukana n'umuryango wamuvanye mu kigo cy'imfubyi Kanamugire yakomeje kwirwanaho akora imirimo itandukanye kugira ngo abesheho umwana we mu mwaka w'2019 yatumiwe na kimwe mu bitangazamakuru byo mu Rwanda ari kumwe na bagenzi be bahuje ikibazo cyo kutamenya inkomoko aha ni naho se umubyara yamubonye aramumenya we n'umwana we bishimira kongera kubonana nyuma y'imyaka 25 genocide yakorewe abatutsi baye niko nahise mbyiboneraho nkasanga biwacu bose baracyariho byarantangaje ntabwo nihutiye kubyakira cyane numvaga atari byo nkumva bitashoboka ibihamya bampaye icyambere cyo nuko nsa na papa en plus kandi habayeho no kuba baranyeretse carte ya bateme narishimye nashimye imana n'ubu ndumva nihujuje imyaka ibiri mvutse kandi numva misengira icyizere ko nababana bandi duhuje amateka bose bashobora kuzabona imiryango yabo kubana mbona mimi nabana babahungu babiri umunyamakuru bari hagati mpamagara uyu mukecuru mu gikari ngwino hari ibintu mbonye ariko nkaba nshimira rwose itangazamakuru kuko Yo namubona ntiyari buzabona icyo kandi ari ikigani Nyamirambo. Mu muryango w'abana batandatu Kanamugire niwe wenyine wabarwaga nk'uwahitanywe na genocide yakorewe abatutsi kuko baba ababyeyi bombi ndetse n'abavandimwe be batanu bararokotse ababyeyi n'abavandimwe be bishimira cyane kongera kubona umwana wabo babifata nk'igitangaza kuko ngo buri kwezi kwa kane bamwunamiraga mpamagara mu Grand Frere ubirwamagana mu mugi ndamugira ndashaka ko tuzibuka wa mwana tugategura misa tukamwibuka narishimye cyane ndishima cyane kuko buri gihe cy'icyunamo nahoraga ndi umuntu w'umurwayi kuri ubu Kanamugire akora umurimo wo gutunganya umusatsi avuga ko afite icyerekezo cy'ubuzima bitewe naho yavuye kandi nzabona umugisha mwinshi cyane ndi umunyamugisha ntekereza ko nzashinga salon yanjye nanjye kera kuko deja n'ubu nkora muri salon ngorera abandi ariko nizeye ko hari igihe kizagera nanjye nkikorera abahanga mu by'imitekerereze bavuga ko kumenya inkomoko n'ibisanira bya hafi by'umuntu ari kimwe mu bimufasha kugira zimwe mu ndangagaciro z'ubuzima busanzwe kuko hari imigenzo n'imico myiza ikomoka mu muryango bikazamuherekeza mu buzima Abana barokotse genocide yakorewe abatutsi bataramenye inkomoko yabo bamaze kwihuza bagera kuri 30 Mbabazi Dorothy mu karere ka Rwamagana tugiye gukomereza ku banyeshuri 96 biga muri kaminuza ya UTB basanzwe ari abagenerwa bikorwa ba FARG barayisaba gushyira mu bikorwa isezerano yabahaye ryo kubarihira icyiciro cya kabiri cya kaminuza A0 kuko ubu ubuyobozi bw'iki kigo cy'ishuri bwabangiye gukomeza amasomo Fisto Felix Yabineza arakomeza Abanyeshuri bemerewe kwiga amasomo y'igihe gito cyangwa short course mu mwaka wa 2017-2018 ariko muri bo harimo abari bafite ibyangombwa bibemerera kwiga icyiciro cya kabiri cya kaminuza
Mu mwaka wa 2019 abanyeshuri ngo Farije yabemereye kubarihira iki kiciro bashaka kwiga, ariko siko byagenze kuko bamaze umwaka biga batishyurirwa ndetse batabona amafaranga ya buruse yo kubatunga. Yari yatwemereye ko tugomba kwiga guhera muri short course tugagera muri diploma twarangiza tukagera muri degree, ariko aho twahise tugererayo bahise batubwira ko tugomba kugarukira muri diploma kandi twari tujuje amanota y'ingenzi bafatiragaho. Turifuza yuko twebwe twakwishyurirwa, sibyo? Natwe tukabasha gusohoka nk'abandi banyeshuri bazasohoka mu kwezi kwa gatanu. Nubwo ngo uko mbayeho ni ukubaho mbasha kwishakira ubuzima, nkabasha kuba narya nkishyura inzu y'abandi. Ibyo byose nakabaye mbikura hehe muri iyo buruse? Ariko buruse idahari nshakisha ukundi kuntu ngomba kubaho kandi nkishyura n'inzu. Umuyobozi wungirije wa UTB Dr. Kabera Kariste avuga ko koko ubu babaye bahagaritse abana kuko batazi niba bazishyurirwa, kubera ko bagerageje kwibutsa Farije gusoza isezerano yatanze ikababwira ko bidashoboka. Nyuma y'inama twagiranye na Farije bakabemerera ko bazabarihira, ndetse na nyuma tukandika nkajyayo nkabonana nabo bakanatanga na instruction yuko batwandikira ibaruwa bayemerera abo bana yuko bakwiga. Mu by'ukuri abana twanze kubahungabanya, turabareka bariga mu gihe tugitegereje ko iyo baruha isohoka. Ariko rero icyaje gutungurana nuko nyuma umuyobozi mushya agiyeho nuko yavuze ko mu banyeshuri bigaga hano mu bo bari bohereje harimo abatari bafite two principal passes. Tukavuga tuti ni murihire abafite two principal passes. Abanyeshuri bavuga ko basabye umuryango w'abanyeshuri barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ayerije kubakora ubuvugizi, ndetse umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu muryango ku rwego rw'igihugu Bakina Ismail yemeza ko iki kibazo bakizi kandi bakigejeje kuri Farije. Baratwandikiye ku itariki enye z'ukwezi kwa gatatu muri uyu mwaka batugaragariza urutonde rwabo ngabo, ndetse banadusaba icyo twabakoraho ubuvugizi. Ku itariki 10 tumaze gusesengura dosiye zabo tubakora ubuvugizi kuri Farije. Ku itariki 26 z'ukwezi kwa gatatu n'ubundi Farije iradusubiza itugaragariza imbogamizi zirimo kugira ngo abo bana bose babe bahita bafashwa kujya muri icyo cyiciro koko bifuza. Ubuyobozi bw'ikigega gitera inkunga abarokotse Jenoside batishoboye Farije buvuga ko nta gihamya ko aba bana koko bemerewe kurihirwa n'ubuyobozi bw'iki kigo, kandi ko gusaba gufashwa na Farije bidakorwa mu kivunge. Biba kuri buri muntu wese bitewe na kese yo kwemeza. Uwumva ko yujuje ibisabwa ntabwo twiyeze dufunga ngo turekere kwakira abantu basaba kwigana. Maze no kukubwira ko uretse nabo ngo bari muri kaminuza n'abatari muri kaminuza bashaka kuzijyamo twatanze itangazo tubahamagarira ko baza bagasaba. Nibareke rero kubifata nk'aho ibaye group cyangwa riba itsinda ry'abantu basaba ibintu mu buryo bumwe, mu buryo butandukanye n'ubusanzwe bukoresha. Wumva yujuje ibisabwa, akaba yarabwiwe mu magambo, kuko ntabwo dushobora kugendera ku cyemezo kiri mu magambo. Kandi icyo cyemezo Farije ifata cyo gufasha umunyeshuri nicyo yoherereza ikigo. Niho duhera twishyura amafaranga y'ishuri, ni naho duhera dutanga amafaranga atunga umunyeshuri. Urumva rero ntabwo mu rwego rwiza rwo gukora wavuga ngo byabaye mu magambo gusa bitagira inyandiko. Nubwo aba banyeshuri batagaragaza inyandiko mvugo y'inama bavuga ko baherewemo iri sezerano, bemeza ko yakozwe n'umukozi wa Farije ushinzwe gukurikirana iri shuri. Gusa abanyeshuri biganye n'aba bishyirwaga na Farije ubu barimo gukora ibizamini bya nyuma bizatuma bakora ibirori bisoza amasomo y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu kwezi kwa gatanu uyu mwaka. Nyamara ubuyobozi bwa UTB buvuga bweruye ko bo batemerewe gukora ibyo bizamini no gusobanura ibitabo bisoza amasomo mu kizwi nka defense mu gihe cyose uburyo bazishyuramo butarasobanuka. Fisto Felix Abineza, Kigali. Tujye Nyagatare aho aborozi bo muri aka karere bavuga ko bahangayikishijwe n'umwenda w'amafaranga y'u Rwanda asaga miliyoni 500 bishyuza leta ukomoka ku mata ahabwa abana bari munsi y'imyaka 6 muri gahunda yo kurwanya imirire mibi n'igwingira ry'abana. Valence Niyonkuru afite inkuru irambuye. Muri iyi nama rihuje abahagarariye inzego z'aborozi n'ubuyobozi bw'intara hagamijwe gushakishwa icyakomeza guteza imbere ubworozi mu turere twa Gatsibo, Nyagatare na Kayonza. Iki kibazo cy'amata y'aborozi bo mu karere ka Nyagatare atarishyurwa ni kimwe mu byafashe umwanya munini higirwa hamwe ko cyakemuka. Ni amata atangwa ku bana bari hagati y'imyaka 2 kugeza kuri 6 yasubukuwe mu kwezi kwa mbere kuri mwaka turimo 2021, nyuma y'uko yari yarasubitswe mu kwezi kwa 7 ku mwaka wa 2019.
litiro z'amata zigera ku 35,000 n'izaborozi batanga ku munsi muri gahunda bakishyurwa na leta. Gusa kuva mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka bavuga ko batigeze bishyurwa. Kuri ubu bakaba bishyuza miliyoni zisaga 180 z'amafaranga y'u Rwanda, ziyongera kuri miliyoni zisaga 80 z'umwaka ushize nazo batarishyurwa. Mwizina ry'aborozi mu karere ka Nyagatare bishyuza aya mafaranga, Gashumba Gahiga umuyobozi w'ihuriro ry'amakoperative y'aborozi muri aka karere avuga ko iki kibazo kibahangayikishije. Ni amafaranga y'amata ahabwa abana bari munsi y'imyaka ibiri, hagati y'imyaka ibiri n'itanu. Urumva umworozi iyo atabonye amafaranga hari ibikorwa byinshi adakora birebana n'ubworozi, kugura imiti, kugura imyunyu n'amafaranga yo kwifashisha. Miliyoni 180 kizaho 80 iriya ni hafi miliyoni 500. Miliyoni 500 ni amafaranga menshi cyane ku mworozi. Ikibazo cy'uyu mwenda aborozi baberewemo muri iyi nama hanzwe ku ruganda Inyange ugiye gufata umwenda muri banki kugira ngo aborozi bashobore kwishyurwa, ariko inyungu y'aya mafaranga ikazishyurwa n'aborozi, aho buri umwe azakatwa amafaranga 8 kuri litiri imwe y'amata mu gihe cy'amezi abiri, ni ukuvuga ukwa kane n'ukwa gatanu, mu gihe hagitegerejwe igisubizo kirambye. Nubwo iki cyemezo wabonaga ko abahagarariye aborozi batakishimiye, ariko guverineri w'intara y'Iburasirazuba Emmanuel Gasana avuga ko bakwiye kwihangana, ariko abizeza ko nyuma y'ayo mezi abiri nta mworozi uzongera gutaka ikibazo cyo kutishyurwa. Byari amahitamo yo kuvuga ngo ese mwakwihangana amezi abiri mutishyuwe amafaranga azaza uko yakabaye, cyangwa se dukate amafaranga tuyabazanire muyabone mu gihe cyangwa ngo ku mworozi muri iki gihe nicyo cyonyine acungiraho. Yabonye amafaranga amufasha ibintu byinshi. Aborozi rero kubera ko hagabiwe na MCC cyangwa muri collection centers cyangwa biriya bigo bya cooperative igurira aborozi, bagiye kugenda bibasobanurire bumva ko bimeze, bihanganire amafaranga 8 kuri litiro noneho babona amafaranga yabo mu gihe hateganywa uburyo bwiza burambye, kuko ntabwo bizahoraho byo kugira ngo bahuje bagura amata mu buryo bwiza. Mu bindi bibazo aborozi bagaragaje harimo n'ikibura ry'imiti y'ica uburondwe naho ibonetse ikaba itujuje ubuziranenge, ariko ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RAB cyavuze ko imiti ihari, ahubwo aborozi basabwa kuyikoresha neza. Hanafashwe izindi ngamba zose ziganisha ku bworozi bukozwe kinyamwuga bugateza imbere ba nyirabwo n'igihugu muri rusange. Ni inkuru ya Valence niyo nkuru mu ijwi rya Olivier Tuyishimire mu karere ka Gatsibo. Naho abanyamuryango w'umukino wa volleyball bishimira uko biyubatse nyuma ya genocide yakorewe abatutsi igahitana abatari bake, dore ko uyu muryango ari wo watakaje benshi mu miryango ya siporo hano mu Rwanda. Faraji Nitegeka mu nkuru irambuye. Volleyball ni umuryango wa siporo watakaje abantu benshi bazize genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda. Kimwe no mu yindi miryango, ubuyobozi bw'igihugu muri icyo gihe by'umwihariko ministeri yari ifite imikino mu nshingano zayo babigizemo uruhare, nk'iyayoboraga urubyiruko rwagaragaye cyane mu bwicanyi nk'uko bisobanurwa na Honorable Senateur Uyisenga Charles wayoboye ishyirahamwe rya volleyball mu Rwanda mbere ya genocide. Ubuyobozi bubi ni bubi koko, urubyiruko rushobora kuba rubi urukoresheje nabi, kandi nuko wabangana kose biba bikomeye kuvuga ngo turabyanze ari bwa buyobozi, kuko abanyarwanda umuco wacu turumvira, umuco wacu umenyereye uko uvuga ngo ubuyobozi butegetse iki nako n'ubutegetsi butegetse iki, noneho ngo jyewe ndabyanze. Iyo byanze ubwo ubaye umugome, ubugomye nyine umugome. Rero icyo gihe uko wa mugenza mu Kinyarwanda twese turabizi. Kuba volleyball ariyo yatangiye imikino mbere y'indi mikino genocide ikirangira ngo byatewe n'ubwitangiye no guharanira ishema ry'igihugu nk'uko bisobanurwa n'abari abakinnyi mbere ya genocide. Uyu ni Bayingana Alphonse. Voleyo ntabwo isaba ikibuga kinini, abantu benshi n'amikoro menshi, cyane cyane ko twe twayikinaga tutanahembwa. Byari bitandukanye n'uko muri football wajya gushaka abakinnyi bikagusaba amafaranga yo kubaha n'ibiki byose. Twe twahise dukina rero tuvuga tuti nubwo ababyeyi, abavandimwe, abasifuzi, abari bakuriye amakipe bigendeye, ariko twe twasigaye reka dufata umwanya dukine hanyuma turebe ko tugaruka ku rwego twari turiho mbere ya genocide, niba na ngombwa twongere duharanira ishema ry'igihugu. Nanone asobanura aho bakuye imbaraga zo guhita bashaka gukina, kandi abanyamuryango wa volleyball aribo benshi bahitanywe na genocide yakorewe abatutsi. Imbaraga aho zaturutse nta handi ni urukundo twari dufitiye volleyball tukikina na mbere ya genocide yakorewe abatutsi, kuko twayikinaga tuyikunze kandi twumva bidutera ishema kuba dukina uwo mukino. Byabaye ngombwa rero ko
nyuma yuko tugize amahirwe yo kurokoka iyo genocide yakorewe abatutsi twagize amahirwe yo guhura na bagenzi bacu bari bagiye guharanira kubohora igihugu bari baragiye mu ngabo z'igihugu duhura nabo bwa mbere mu kwezi kwa karindwi bita tuvuga tuti ese ko twahuraga ubundi muri volleyball twakongiye tugakina icyo gihe n'abayobozi bakuru b'igihugu bari bahari abo bayobozi rero ni bamwe mu bantu batumye volleyball ihaguruka kirikare mbere y'imikino Mbaraga Alexi umwe mu bakinnyi umukino mbere ya genocide na nyuma yayo akazana kwirokoka ngo nubwo yashegeshwe n'amateka ya genocide ikanamusigira ibikomere ubu yishimira ko biyubatse ndetse afatanije n'abandi mu kubaka uyu mukino wanabimburiye indi nyuma ya genocide yakorewe abatutsi Ibyo twishimira byo ni byinshi cyane cyane ko uyu munsi turibo cyo ni cyambere dufite ubuyobozi bwiza butushishikariza kujya imbere gukora tubateza igihugu cyacu imbere ndetse natwe ubwacu ndetse budushishikariza no kubana Karekezi Leandre umuyobozi w'ishyirahamwe ry'umukino wa volleyball mu Rwanda ashimangira ko kugira ubuyobozi bwiza aribyo byagize uruhare mu gutera imbere k'uyu mukino nyuma yo guhagarika genocide yakorewe abatutsi buriya kugira ubuyobozi bw'igihugu bushyigira siporo by'umwihariko njya kuba perezida wa Repubulika yaduhaye inkunga ikomeye cyane ku buryo kongera kwiyubaka ntago byari bigoye kubera ko twari dufite support y'igihugu ari politike y'igihugu yo kugira ngo abantu bongere bashyire hamwe twongere tugaruke mu mikino dukine tugaragaze isura nziza y'igihugu kuko buriya nabwo ni uburyo bukomeye cyane bwo kwerekana ko rwa Rwanda abantu bari bafiteho image y'uko ari abicanyi tubereke yuko nyuma y'ibyo byose byabaye byatwanduje twongeye gushyira hamwe nk'abanyarwanda tukongera kwiyubaka tukongera no guteza imbere siporo hanyuma rero dushyira imbaraga mu iterambere ry'urubyiruko urubyiruko kuba ari rwo rwinshi rwakoreshejwe muri genocide niyo mpamvu irishyirahamwe ryanafashe iya mbere mu guteza imbere uyu mukino narwo rubigizemo uruhare cyane ko ari narwo rwifashishijwe mu guhagarika genocide yakorewe abatutsi Faraji Nitegeka I Kigali Izina rya kipe ngari yamfashe gutegura amakuru ndetse no kubagezaho turabashimiye cyane kuba mwabanye natwe tubifuriza komeza kugubwa neza na gahunda zitandukanye televiziyo Rwanda ikomeje kubagezaho byirimo byiza